thank ikaze kuri igihe sports rite ni ikiganiro cya siporo kuri igihe sports nk'uko mumaze kubimenyera aho tuganira ku ngingo zitandukanye tugatumira abatumirwa batandukanye kuri uyu munsi hari umutumirwa turi kumwe tugiye kuganira ku ngingo zinyuranye ku mukino w'amagare nk'uko mubizi cyangwa se umaze kumenyera Eric eriko imfura ubwo naho ikaze n'umutumirwa wacu agatangira twibwira aha murakoze nitwa iri Jean Felix abenshi banza nyine nk'umuntu ukoresha imbuga z'amakuru mu igare nyine nkunda kugaruka cyane cyane ku mukino w'amagare kuko ndakeka ndi umwe mu bantu nyine bafiteho amakuru cyangwa bafiteho ubumenyi nyine ku mukino w'amagare hano mu rwanda urazikoresha ariko burya abenshi banakwita amakuru mu igare yayo no muri Epic buriya nitabira sinzi umuyamusini gukora ku ishusho tarahure tarahure buriya yamamagaraga avuga ati amakuru mu igare ageze kuri sitatirayini uko bimeze niyo yitwa iri jean felix nkuko amaze kubibabwira niyo tugiye kubana muri iki kiganiro tugiye kuwutangira tureba ese ubundi umukino w'amagare mu rwanda nkuko abivuze arawukurikira aranawukina ese ubundi reka banze mbere aho ngaho felix umukino w'amagare kuwukina cyane cyane afite milihezi nakova ari kugeza ariyo munsi kuko muri rwanda ntepikeruka twari kumwe ntabwo twakoraga akazi kamwe warakinaga ntabwo wasoje ariko ubundi usanzwe ukina ku mu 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 mawantoni byapfiriye kugira ngo none wenda ntitukubone mu maroro isiganwa nabwo ngo yaba bigize umwuga ok urebye bibiri na makumyabiri na rimwe bibiri na makumyabiri na rimwe korona ivamo na nyongeraga kipe nagiye mu ikipe ya rezida muri siporutifu y'u rwamagana yayoborwaga nyine n'uwitwa kagwiza ndanyonga kuko nari n'umunyeshuri n'ingano wa gatatu iyi ni ingano wa gatatu ariko nyine haza kubaho ikintu cy'uko umubyeyi nyine yicaza ababyeyi urabazi nyine amanota yaratangiye gusa nk'aba makeya harambwira ati wowe ntabwo uri bukomeze kane unyonga igare uba urambwira niba urakomeza igare nkugura iri gare ryiza ugiye mu by'igare cyangwa se ureka igare ukurikirane amasomo ntemerera umubyeyi uko ngiyeho igare ngiye kurisubiza wari imaye se ugwize isufu ndakeka n'imyambaro nakoreshaga inkweto amakasike bisigira abana bari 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 ku kademi kuko twari tuvuye gukina gisaka ari ese ubu ngubu isigaye kinwe twakireye twavuye muri gisaka iryo joro kuko abandi bararaga ku kademi ngewe mita mbisiga mu gitondo mita njya no ku ishuri ubundi bisanzwe hari igihe nkora bino bya bikingi gidingi hari igihe ngidinga nyine abakerarugendo kuko mfite n'akandi kantu ku ruhande navuga yuko nkuramo nyine ayo kwiga kuko na nubu ndacyiga nyine nebereza abantu mfite urubuga bita mazi bike atiwa nikonkoresha ugasanga nyine ntimundi nsanga muri muntini bike cyane nuburyo muri epiki nimpamvu nari indimo nariyo ufitemo abakiriya babiri harimo uwubitaho osikari n'umugore we nyine narabagayidingaga nyine nyine nisanga muri epiki kuko njyewe mu busanzwe nikundira muntini bike gutangiriye ahantu heza numva hari bumfashe kwiga gukina umukino w'amagare uyu munsi nabonye muri shampiyona y'isi iheruka hari abana batagi muri shampiyona nyafurika iheruka kubera muri kenya hari abana batagiheri doleti kubera ko baguye no kubona uruhushya rubakura ku mashuri kugira ngo bitabire shampiyona nyafurika y'amagare birashoboka guhuza umukino w'amagare no kwiga kuko niuyu munsi usanga ngo byinshi mu bakinnyi bacu bazira ngo nuko batize ubona amahirwe menshi bivuga ko babona asubizwe inyuma bafatwa nkabatae cyangwa se muri maketubivuge muizina ryayo batize birashooa ko umuntu akina umukino w'amagare akaniga kko niumubyeyi wawe yarabigizeho ikibazo kandi mukino so ubu ngubu icyo twareba ntago kuba wenda abakinnyi ba mbere kuko mbere kunyonga wiga byo byari bigoye kubera yuko mbere n'abantu bazagamo kenshi bazaga bakuze kuko ubungubu ushaka nko kujya mu makarabo ugasangamo nk'umwana ufite imyaka cumi n'umwe hanyonga igare bararimuhaye se baba bararimuguriye ariko mbere ukurikiranya amakuru neza hari n'abakinnyi bakomeye ubungubu bategereje bakina mu cyiciro cya jeniyoro bivuga yuko baje bari hejuru y'imyaka makumyabiri nk'ubu ndabikubwira yuko muyizi muyizi ntabwo yigeza akina muri jiniyoro muyizi yaje ajya mu bakuru kubera iki muyizi yaje akuze hari n'abana benshi bavuye kuri fonogisi bameze nk'aho batwaraga abagenzi baza nyine bajya mu mukino w'amagare bitewe n'iki bitewe n'imbaraga bo ubwabo bafite ariko ubungubu ntabwo wafata umwana wenda tuvu wenda reka ntangahe urugero wenda nka nk'umwana wenda nka mwami kazi jazira mwami kazi jazira ubungubu ari wenda sinzi niba wenda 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 sinzi bumenye umwaka igamara ikarindwi ari mu wa gatanu ariko mwami kazi ngubu ariga kandi akananyonga kubera iki mwami kazi yaje mu igare afite imyaka myiza sindi sinzi niba ariko ndi ndibuvuge afite imyaka myiza imwemerera kwiga kandi akananyonga ati kubera iki mwami kazi niba afite ubumenyi akuye hanze araza akamenya ngo nimva wenda nimva ku ishuri ashobora kwitoza isaha imwe ese isaha imwe ndayitoza gute akavuga ati wenda niba ari isaha imwe ndava wenda rwamagana njy'ikayonze furugaze nafata furugaze kuva rwamagana njy'ikayonze ashobora gukora wenda mu myitozo isanzwe yagakoze mu gitondo cyangwa se angahe akayikora niba ari gukora amasaha ane agafata amasaha abiri agafata amasaha ane akayakora mu masaha abiri bitewe n'intego yihaye avuga ati navuye ku ishuri kandi ntabwo ugomba gutinda mu muhanda kuko amasaha ari maregeza ugasanga n'ubwo ngubwo aritoje kandi araneza ariko mbere umukinnyi yabonaga wenda amashuri byanze ubuzima bwe iwabo bwanze agahita avuga ati reka njye nigire migari akajya mu masaha atanu akajya kwitoza amasaha atanu wenda niba agiyeho saa mbiri haragaragara saa munani usanga ubuzima bwe ni ubwo bwo kunyonga nta no kwiga wenda ino myuga kuko ugasanga kera habagaho kampu zishoboka nyine nziza ugasanga umukinnyi agiye muri kampu amazeyo amezi ane waba uri umunyeshuri ntabwo wamara ameza ane nyine muri kampu mbwirango uragaruka wige so rero ugasanga ab'abakinnyi bakuru ntabwo bagize bagize nyine amahirwe yo gukomeza kwiga kubera yuko na mbere hariho navuga n'amahirwe menshi yo gusohokera ikipe y'igihugu kubona amafaranga wenda nubwo benshi batabashije kuyamanaginga neza bikarangira bibaye bibi ariko mbere ntabwo kwiga unyonga byashobokaga kereka ubungubu wenda usanga no ku bigo bafite ukuntu bazamura impano nyine kandi bakazifatanya no kwiga so ndumva ari uko ngoko byaba imeze ariko uko ubisubije nange ntabwo unyuzwe navuga ko tuwuziranye n'abakinnyi benshi ngo bakiri bato bari muri iyo myaka ntabwogo y'abajinyi yoru kuba dufatire ku myaka na cumi n'irindwi tugeze tugezeho muri makumyabiri abari muri jiniyoru barazamuka gato barenga jiniyoru gato na none abenshi ntabwo biga muri iyi minsi urabona bikugorana gute kugira ngo baze guhuza gukina uwo mukino no kwiga impamvu buriya hari nk'amakampu ategurwa agategurwa mu gihe kibi. kubera yuko mu gihe cyashize ntago bafataga nk'amakampu ni urugero ngo bafate amakampu y'abana

so ugasanga rero abo bana barimo navuga yuko nyine bo barimo baranyonga ariko wenda urugero cyangwa iwabo iwabo cyangwa aho bakomoka barimo barababwira bati icyambere mugomba gukora ni ukwiga igare rize ryari igare rize nyuma umwana numuha iriya misiyo ni urugero numuha ari amafaranga bahabwa wenda gihe mu isiganwa rimaze icyumweru agiye hanze kandi hari n'ikindi cyumweru yamaze muri kampu ubwo ni ibyumweru bibiri atakata mu ishuri kandi ahamye neza yuko ntabwo yaba ari muri kampu ngo abone umwanya wo gusubira mu masomo kandi nanone urasanga na cya kigo yigaho cyangwa bya bigo abana bigaho nabyo ntabwo bakwihanganira ntabwo bakwihanganira ameza amezi bavuga ati ok asohokeye igihugu ariko se naza agasanga abandi wenda hari amasomo basimbutse tuzamugarura inyuma tuyamwigisha ugasanga wenda niba ari n'ikigo kimwihanganira n'urugero kiramuretse kiramuretse arakomeje arakomeje ariga ariko n'ubundi ibyo aribyo byose hari igihe azagera cyangwa anaramuka abonye n'ikipe nziza usanga nyine ishuri areretse niba yari ari mu wa kane ntabwo umwana yabona ikipe nziza hanze i burayi ngo azakomeza kwiga ntabwo byakunda abenshi rero barayacikishiriza nyine amashuri ugasanga niyo mpamvu usanze nk'umukinnyi wenda nta mwuga yigeze yiga arakunda yarize mu wa kabiri ze ahita abona ikipe agera mu wa kane ahita abona ikipe ni urugero ugasanga nyine ni uku nguko bagena bacikishije amashuri kuri icyo ngicyo duhita dufata aho twari tugiye gutangirira umukino w'amagare uyu munsi wowe ubana gute nk'umuntu ubamo ujya mu muhanda agatwara igare ubu ni navuga ngo ukawukurikira nk'umunyamakuru uba hafi y'uwo urimo n'umukino umuntu uhagaze gute so umukino w'amagare ubungubu sinzi ukuntu nawuvuga ariko umukino w'amagare nawuvuga yuko wenda harimo ibitari kugenda neza hari ibintu bitari kugenda neza ati kubera iki kuko igihe nshobora kugira uramagana mwitozanya n'abakinnyi baho nkafata igare wenda nkajya za rubavu nkitoza n'abakinnyi baho nkajya za karongi kuko hari igihe ngiye nyine numva mbishaka nkafata igare nkagenda ugasanga umukinnyi arahubwate nk'ubu ngubu ndimo ndajya kwitoza wenda ubundi umukinnyi agiye kwitoza amasahane ntabwo yabora kurya inoti y'ibihumbi bitanu mu muhanda arahubwate igihe ngiye kwitoza wenda tuvanemo wenda bano bakinira amakipe ari kontinanto hari igihe usanga wenda hari iby’ikipe mugenera mu gihe agiye mu muhanda ntabwo tuvuge ku mukinnyi wenda ukina muri karabu idahemba aho ngaho umukinnyi aritoza pe usanga arimo aranitoza asohore gusa atinjiza z'ambaraga hari ibintu abakinnyi barya za poroteyine amayenerije kandi birahenda cyane kuko akantuza kamusanga kagura nk'inoti ya bitatu ibihumbi bitatu by'amanyarwanda

ryari kuva karo ryari kuzenguruka karongihe hari rijya na rubavu ugasanga nk'iryo siganwa ntabwo ryabaye ariko ntabwo batangaje impamvu twavuga wenda ngo ni iyihe mpamvu yabiteye se ariko sinzi sinzi niba nabyita wenda kutarimo uritaba kutita ku mukino w'amagare sinavuga niba ari uku kutita ku bakinnyi sinavuga niba wenda ari ubushobozi bwabaye bukeya nyine ntabwo wamenya ikibazo gihari gusa nyine birimo cyane cyane umukino w'amagare urimo uragora abakinnyi binatuma niyo muganire usanga batekereza ati nyuma ya shampiyo umukinnyi wese muvuganye bakubwa ati nyuma ya shampiyo nyuma ya shampiyo urabona bizagenda gute nyine naho ukauri kimusubiza bitewe n'ibyo ku ko shampiyona yisizabiri kigali muburi nakubaza nti usanga hari ikintu wakomeje we cy'ama izo proteyin abenshi twaganiriye n'abakinnyi navuga ngo bakinire amakipe y'igihugu wumva ntabwo muri amakipe ariyo azibagurira ntabwo ubu ngabo nibo bazishakira kubera icyo bashaka kugeraho wabaye mu ikipe wari mu bakinnyi navuga ngo bakiri batari ko ibyo ari byo byose harimo umwari kumwe navuga ngo bakuru kuri wowe n'uyu munsi yari umwitozanyi bakuru. irenga ni ngombwa cyangwa se wenda umukinnyi yakwitoza akaza kurya umuceri na kabunga n'ibishyimbo byawe ubu ngombwa akarenzaho n'umuneke akazabura umusaruro Ok ntituvuga enereje wenda abantu babyumve neza enereje tuba tuvugana ni nk'ikintu gihuriwemo n'ibintu byose ariko gikoreshwa mu muhanda ntabwo ntabwo wafatanyirije ngo uvuye kunyonga uyinywere iwanyu. ni ikintu kigufasha mu muhanda kuko ntiturebe bano bakinnyi b'ahambere bandi senkivalensi ba na rero ya joseph ba bosco nsengimana abo ni abakinnyi umuntu wenda sinzi niba abantu bamuzi bamwita joke joke niyo umuntu wavugaga wenda bakavuga ati mu gihe mwaje muri kampu ntabwo tugukumira ku byo ushaka gufata kuko umukinnyi wavuye mu masaha ataratu wowe ukamugenera buriya hari ikintu nyine dukunda kuvuga kuko ari nk'ibintu biba urugero ugasanga nk'umukinnyi avuye mu masaha ataratu ngo bitewe n'uko umubona kandi muri uwo hari igihe aba yize umukinnyi waba yize akavuga ati ngiye uko byagenda kose mfite ibyo nakora nkagenda wowe ugahita umugenera ibintu runaka ugasanga wa mubiri we urawunanisha wenda niba umuntu ajya mu mwiherero runaka wenda nk'umukoci wamureba cyangwa ngo akamubwate wowe ukwiriye salade gusa ok iyo salade urayimuhaye ariko ntabwo salade wasanga umubiri we utari ukeneye salade ahubwo wowe bitewe n'uko umubonye akaba ari ibyo umugenera ariko umukinnyi ba mbere abakinnyi ba mbere bo bararya gasinze niba ariko nabivuga bitabwagaho ugasanga namumenereje barayabona ariko niba umukinnyi agiye mu masaha ngahe akarya umuneke gusa umuneke wonyine wenda ni we twifashisha ariko uzanacunge mu bakinnyi baza gukina turu di rwanda abantu bakoresha imineke nimba rwo hari ugeze ku mbaraga ko nka enereji ushobora gusanga harimo imineke ya makumyabiri n'itanu hafi aho ngaho isanga nyine ni irijimwe gusa imineke hafi makumyabiri n'itanu bitewe n'ukuntu ikoze nk'ubu ngubu uramutse ugiye sinzi urubuga wenda ntabwo ntwibuka iyo ugiye kuguraho hari agapaketi batanga kamanuza mirongo itatu ugasanga muri akagurisha amayero magana atatu amayero magana atatu kandi mu rwanda iyo uramutse hari ahantu hano bitaga kuri maguru basigaye hitwa kuri tugende tugenda barazicuruza ariko ntabwo umukinnyi usibye bano bakinnyi wenda baba bavuga ati njye mfite fokasi mfite ikintu nshaka nshakugeraho nta wundi mukinnyi wajya kugurenirije twe turategereza hari nk'igihe wenda uhura n'abantu nko muri epiki kuko hari abantu baba bazanye ibintu badashaka kugira iki badashaka gusubizayo bitewe buriya abazungu hari ikintu bakunda gukora wenda bakavuga ati njye ibyo ntazanye ntabwo ariko byose ndi bubisubizeyo Akavuga ati oke nzanya mpayinirije wenda kuko bo bazana nk'amapaki bafite inganda bakorana nazo zo babibahera ubuntu bavuga ati uko byagenda kose abakinnyi bakinnyi muri iri siganwa mfite ibyo nzabasigira kuko nabo baba batuze baba batuze yuko wenda hari ibyo baba bafite tudafite za sodomix nyine ibintu abakinnyi benshi bakenera cyane gusa nyine icyo navuga ntabwo umukinnyi yava kuhitoza ngo arye imineke gusa nurangiza umbwire ngo ngariye ibiryo ngariye ya umuceri y'ikise ntabwo umukinnyi rwose ntabwo wawe ntabwo wamubona kuri rwa rwego we washakaga feri mpfundagira ngo mfashe yego wabakinnye ku giti cyabo ntabwo washoboye kubyigurira ariko nanone bari mu makipe ayo makipe yaba akaba yabafashije cyangwa se iki urebye ngubu abantu navuga ko babibona ijana ku ijana niba ubw'ijana ku ijana nyine nababona buri kimwe cyose bashaka ni bano bana uwo bita saverina niyeri uyu mushiki wa valence muhoza eric niyo nguro samweri buriya bafite ikipe nziza iyi ngiyi ikina imikino ya garava turi mu mpande muri iki gihugu bafite ikipe nziza kuko yanaba navuga yuko yabashakiye kuko hari igihe kigeze kugera nyine ugasanga wajya nko ku masiganwa waba wicaye nk'ahantu ukajya kumva bati bari abantu babaye abagurya babaye abakina garava mu bitaka rodiresi ntibigikunda ikipe yabo ndakeka yarafashe n'umwanzuro wenda bayibagejejeho ibagurira amagare ya rodiresi kuko abonye barayabonye ibaha amagare ibaha rodiresi ibaha garava ibaha na moutain bike rero iriya kipe yabo ifite inganda bakorana ntabwo nibuka izina ryayo ariko ni uruganda rukora ibiryo by'abakinnyi bariya bariya bakinnyi nibo bonyine hano wenda mu rwanda navuga usibye wenda naba no nka bamba pe ba wenda ba muyize nibo navuga nyine baba bafite wenda aho babikura cyangwa n'abana ba kabenzi bakaba bafite inshuti zabo babiha n'urugero kuko ntabwo wajya kwitoza hano ubizi ko umuntu ugiye gukina isiganwa rimwe ufite byinshi wenda ufite ibiryo bihagije ngo ure guha mugenzi wawe abandi n'ubwo buryo babibona ariko abayobozi b’amakarabu nabo ntabwo bafite ubushobozi bwo kugurira ibiryo abakina kuko usanga wenda n'umwana n'umwana ufite igare e wenda rifite ikibazo kuko nk'iyo by'igare nyine kuri iyi nyonga umuntu ugasimbuka bino byo guturika ntabwo wagura umuntu uri uruguze ubwo inyuma taransimisi yose urayigura uhita imashini ukagura umunyururu ukagura uka n'inanga ugasanga hari n'abanyonga ibiturika cyangwa amagare bakaba bageze iki bakaba bayamanitse kuko ubu na karabu na karabu ni yagenera umukinnyi umushara nayo ntayo dufite hano rero ntabwo umuntu yaba atabashije wenda kubona ubushobozi bwo gukoresha igare ngo mbwirangabe ni bwo kugura ibiryo wenda iyo mineke mu gihe runaka yayipevera akavuga ati oke niba bakeneye bitoza kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru njyenduzi tuzanye nabo kuwa gatatu no kuwa gatandatu wenda nshake n'iyo moto cyangwa imodoka deni mbagende inyuma tugere ahantu bagurira imineke ni kumwe kuko amakarabu akora ariko ntabwo havuga ngo hari ikintu babafasha ku bintu bijyanye n'ibiryo y'abakene ikibazo cyanyange cya nyuma rwanda rwa nk'iminota nk'itatu cyangwa ine yo kugisobanura kugira ngo dusoze ni iki cyakorwa kugira ngo umukino w'amagare usubire aho wahoze ndavuga muri cya gihe abanyarwanda babona intsinzi muri cya gihe ubona utarimo ibibazo byinshi twumva birimo uyu munsi by'abakeneye babuze ubu buryo bwo kubaho wabuze marushanwa ibibazo byo byo guhererekanya abakinnyi turi kumva n'iki cyakorwa kugira ngo navuga ngo umukino w'amagare uri hamwe kandi ujyane n'insinzi iki kibazo kirakomeye cyane kukibwira umuntu wenda ukurikirana umukino w'amagare kuko benshi hari abamaze gusa nk'aho bahinduriwe ubwenge sinzi niba ariko nabivuga bakabona yuko ibintu byose byarangiye hariko biyakiriye niko ushatse kuvuga hari abayiyakiriye nyine babona ko ntacyahenduka ariko ibintu byahinduka abayobozi bahari ng’ubu wenda sinzi niba ari siterese basanze muri uno mukino cyangwa navuga yuko wenda ari ibintu wenda bibagwirira sinzi ariko igihe ari niki ngiki igihe umuyobozi aha wenda avugishijwe n'umuyobozi avugishijwe wenda n'umuyobozi wa carab bavugane bavugane nyine apana bino byo ku bya nyirararubeshwa nyine byo kuvuga ati reka mwikureho kuko nko muri nko hari akabazo kabaye muri kirehe karanavuzwe cyane kuko hari umuyobozi muri federasiyo bahamagaye nyine asa nk'aho yirengagije abayobozi ba carab basa n'abanga gutuma abakinnyi babo bakina aho ngaho abayobozi ba Karabu bahuza n'aba federasiyo kandi na none mu gihe hagiye gufatwa ingamba runaka habonekemo abakinnyi kubera yuko nufata umukinnyi hari igihe gishobora kuzanagira ugasanga n'umukinnyi we umuhamagwe muri kampu ihanze no kujyayo kandi nabyo byanabo nanone abakinnyi nabo bafashe kwihanganira abayobozi n'urugero kuko hari igihe nk'umukinnyi wumva arimo aravuga ati ntabwo ari amagare wenda ugasabwa akavuga ati igihe wumva muri karabu runaka mugihe narabona indi karabu ndashaka kubona n'igare wenda ry'igihugu ibyo ngibyo nanone ntabwo njye najya kurwo ruhande kereka wenda igihe federasiyo ubwayo ari ishatse kugira iki kugufasha kuko ari amagare ntabwo yagenewe gutizwa ari amagare yifashishwa mu ki yifashishwa mu myitozo ya nasiyonari gusa n'amarushanwa n’amarushanwa byonyine ni aho kuvuga ngo igihe utandukanye na karabuwe rero guhaha igare ukarisubiza ugiye kuba uri hariya wenyine kandi urabizi neza yuko nta gare ryawe ufite aho ngaho nimvuga yuko ushaka kuritira bakarikuyema ntabwo naba mvuze nabi ariko hari igihe avuga ngo n'ubundi kipe y'igihugu mbere ntabwo nta nubwo baguhamagara muri nasiyonari ntabwo baguhamagara muri nasiyonari ubizi ushaka ubu nanakomeye ntugeyo ntabwo kuko abakinnyi wenda ndabivuga kuri bano bakinnyi bakuze abakinnyi nyine bamaze kubaka ingo cyangwa bafite bafite nyine imiryango bitaho bafashe n'izindi nshingano ntabwo bameze nk'abajeniyoru kuko we arareba ngo ndabarizwa muri karabu runaka nta kintu imwe igare ndagikoreshereze nubwo ari iryo kandi n'ubundi samutime nijya kuvamo igare nzaribasubiza ahubwo ngiye icyo nafasha wenda hari nk'abakinnyi baba bafite amagare yabo mu gihe batarumvikana n'amakarabu hari abakinnyi baba bagomba kumvikana n'amakarabu bavuga tuzamike uzagenda gutya igihe batari bumvikana wibabuza gukina bino bakunda kwita nyine indi vidiyo kuba bakina ku giti cyawe ku giti cyabo baborohereze icyo kintu kibeho kubera ko ntabwo uzafata umukinnyi wavuye mu ikipe ahembwa ahembwa wenda ibihumbi wenda ko tuvuge ijana na mirongo itanu by'amafaranga y'u rwanda umubwirengo agiye gusubira muri karabu kandi yari afite amahirwe yo kuba yitonzeho gake igihe arimo arakina igihe arimo arakina hakaboneka indi kipe yamufata ariko ntituma adakina uratuma ajya mwa mwaya karabu imuha nyine navuga yuko nyine imunaniza cyangwa imudindiza nk'ubu ngubu manizi abaye sinzi ni inkuru iciyeho mu kanya ni nawe wabitangaje maniza aba yavugaga ati benedikisiyo ya mbonye nguze gusa benedikisiyo nureba ibintu maniza aba yelike yakoze ntabwo twakavuga yuko ari umuntu waba utarabona ikipe burayi kuko hari n'abazibonye kandi batamurushaga imbaraga yego ariko icyo gihe karabu nanone ikindi kintu ntasaba nanone wenda tunasoza ni wari uvuze ati no gusoza amakarabu ayimineferwasi niciyake inge kontara zihabwa iki zihabwa abakene kuko hari igihe ufata umwana w'umujiniyori ugasanga wamusinyishije kontara y'imyaka cumi n'itanu cumi n'itanu ni asiranse ni ahantu uzana ni burimo ni akumukoreshereza igare byanditsemo ntazamuka ntabwo uzamuhemba ntazamuka ntabwo uzamuhemba ugasanga nk'ubu ngubu muri sosiyete ngenda bezi neza bifitiye igihe hamwe muri sosiyete harimo umwana wasabwe wenda na meisitari nubwo nayo ifite ibyo ushinzwa ariko meisitari yaramusabye umwana bakajya bamubwira ati ufite ibikoresho wasajishije kandi umwana aba afite ibyo yinjirira jerem ingenda uyu mutsinda kuko ni ke se nk'uko abantu bazi cyangwa bamenya byaragoranye kugira ngo banakine turu di rwanda iheruka neza n'ejo bundi ko n'amarushanwa atandukanye imbere mu gihugu kuko iyo byari bigoye byari ikibazo ugasanga rero dusabe ferwasi niba hagiye gutangwa amakontara kuko ndakekana ubona amakontara ntago ari uvuga ngo ngofero ngo wenda ngo ikarabu y'urubavu ngo igire kontara yayo ngo iy'urubavu kuko ibintu bigenerwa umukinnyi ni bimwe ni bimwe kubera ko ntitujya kureba tugasanga umwana wamusinyishije kontara sihemba siwanamwemerera igihe abonye indi kipe irushijeho ngo umureke agende ugasanga nkubungubu umanize abaye ikibazo yibaza ni kimwe ntabwo mu mwemba uramanize abaye niba utari n'ikintu hari igare yahawe muri turu di rwanda yahawe n'umuzungu kandi bivugwa ko iryo gare bategereje banarimuha kandi rikibitse rumva ugasanga hari ibibazo byinshi bafitanye ariko uba akavuga ati ntigute ngewe byanjye nubatse ngewe kuko we wenda iyo tuganira hamwe bati nge nta mbwona n'ukuntu aha hantu ngeze ubu ngubu nta kipe y'iburayi iri namba hano n'inshingano nge tugane yize kubwira ko ubungubu yishyurira mushiki w'amashuri ntawe ubwe yarakuze kubaho nk'umusore cyangwa se kuba yategura ubuzima bwe byaba ngombwa ko akanubakura umuryango akagura umuryango urumva rero ni ibintu bavuga ngo bamugane bakubwiye gushyira muri gahunda zabo bakareba ni utu umukino w'amagare ushobora kugira urazamura urwego ndetse n’abakinnyi bijyane mu rwego rw'ubushobozi ndavuga mu mikoro yabo ndetse n'urwego rwo mu muhanda mugutanga umusaruronkubu ngubu <coughs> mana izabaye niba koko avuye muri benediction benediction yitere ikibazo ngo kontara ngo kontara nta kibazo kirimo kuko kontara bafite nubu ngbu aramutse banayijyanye wenda nurugero niyo byaba mu ahubwo bendigsi irebye nabi yagira ibyibazwa iraibibazwa nshoa kubihamya ariko niba umwana agize amahirwe yo kuva mu ikipe idahemba ikajya mu ihembo nicyo kintu twakwishimisha nicyo cyo cyakabaye iyo aho ahubwo wakababiterwa ishema no kuba wamufashije mu rugendo rwe ariko ugasanga urebye ibaruwa ibaruwa benedikisi yanditse yandikaga ivuga yuko ngo java ngo si nyine si umunyamuryango wa ki wa ferwasi ngo ni nka kampani ni nk'ubucuruzi cyangwa ibi ariko ntabwo icyo ngicyo turimo turareba tuvugishije ukuntu tureba ira kipe ya jav ifashije benshi ifashije abakinyi benshi rero h nabandi bameze radio bagikomeye abana bbizabanyaiakipe tugie kontinnt abandi bakinyi gusa ataro murwandaaa kimwe bafite bategereze ba, nationale kandi hariya najyayo aritoza bamumenyera ibirya byo mu muhanda bamumenyera amafaranga yukwezi niyo nasiyonari niza niza no nurugero usange nk'ubu ngubu n'ibinagutungura imana izabaye biramutse birekeye ugasanga yigumiye muri java n'ibinagutungura imana izabaye akinyatura yakwitwara neza agahita abona indi kibe nziza birashoboka cyane reka gushimi rero iri maso jean felix abenshi bazi nka makuru mu igare kuri iki kiganiro cyiza tugiranye nk'uko mwabyumvise ni umuntu nawe we umenye umukino w'amagare ndetse navuga ngo wawunyuzemo unyuzemo munsi wo ntabwo ari ubwa mbere aje hano ntabwo ari ubwa nyuma aje hano tuzakomeza kubana mu biganiro byacu bitandukanye tuzajya tumwifashisha mu kutugaruka kuri uyu mukino w'amagare nagushimira cyane nta ariko atanu bashimire rero ibiganiro byacu kuri igihe sipotizi ni akagaruka nk'uko mubizi mushobora no kubona amakuru yacu kuri igihe dotikomu inkuru tugenda dushyiraho buri masaha cyangwa se buri minota ku ngingo zitandukanye haba mu magare n'indi mikino itandukanye murakoze cyane Thank <laughs> you.